inshuti nziza itajinduka naona tena arihangana naona anje banyita Feza Mediatrice mfite imyaka 42 y'amavuko navukiye inaha imusha mu karere ka Rwamagana ari naho ntuye ubu ngubu mfite ndi umupfakazi ufite abana batanu ndera mfite umugabo wanjye afite akazi yaropije ahembwa umushahara wa buri kwezi nanjye ngerageza gukora mfite restora nta kibazo dufite tubayeho neza n'abana bacu igihe cya jenoside nabayeho nabi mu buzima bugoye natakaje umugabo wanjye nakundaga njyewe n'abana banjye twabaye mu bihuru tunyagirwa dukubitwa nafashwe ku ngufu ariko kubw'amahirwe jenoside ihagarikwa tutari twapfa gufata ku ngufu n'intwaro bitwazaga kuko cyari kimwe bifashishaga kugira ngo bababaze abantu kuko bamwe babacaga ingingo nabyo babikoraga kugira ngo bice abantu urubozo kuko bari ntacyo bikangaga ntacyo bakomaga imbere bari babifitiye uburenganzira cyari ikintu gisuzuguritse aho umuntu umwe yasambanywaga n'abantu barenze 20 bakagusambanya kugeza aho ubwo umubiri utacyumva ibiwukorerwaho wabaye ikinya nzamu shima nzamu kunda kukwagira neza pe Cyambera Vega yantekerejeho banyubakira inzu yo kubamo bankuraho narindi mu bihuru maze gusanga ndwaye bakomeza kunkurikirana baranyegera bankorera ubujyanama mbasha kwiyakira bantangiza imiti ubu ngo imiti igabanya ubukana ubu nanjye ngezaho nitekerereza ngo nakora iki cyo kunteza imbere harabura iki nakwigeza kuri iki ruba rukomeye kuko abadamu nibo bagira uruhare runini rwo kubonana n'abana nibo babaha uburere n'umuco abadamu urugo bubatse rubaru ari urugo rukomeye naho bayobora haba ari ahantu hakomeye nibo bagiri uruhare mu iterambere urugero nko mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda abadamu nibo bafite umubare munini kurusha uw'abagabo kandi ahariho hose abadamu mu bigo bayoboye usanga biteye imbere bikomeye bifite umutekano kurusha ibyo abagabo bayobora abadamu ni ingenzi kandi ni intwari kuko icyo berekejeho amaboko bagikorana umurava bagikunze murakoze kuntega amatwi ninyura mu migezi niza gutembana ninyura mu muriro ntabwo ntuzashya kuko nduwiteka.